Yesashimwe bene data turabasuhuje nanone mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu tubahaye ikaze kuri Kwizera Yesu TV hanyuma tubonye akanya ko kubasuhuza turasuhuza inshuti zacu ziri muri Afurika inshuti zacu ziri mu Rwanda turabasuhuje mu izina rya Yesu inshuti zacu ziri Burundi turabasuhuje mu izina rya Yesu Inshuti zacu ziri muri Congo turabasuhuje mu izina rya Yesu. Inshuti zacu ziri mu bihugu bitandukanye bya Afurika turabasuhuje mwese mu izina rya Yesu. Dusuhuje inshuti zacu ziri muri Aziya, inshuti zacu ziri muri Australia, inshuti zacu ziri muri Canada, inshuti zacu ziri Burayi, inshuti zacu ziri hano muri Amerika turabasuhuje mwese. Ngizina rya Yesu. Amina. Kwizera Yesu TV ibahasaba imigisha iva ku Mana mu izina rya Yesu. Amina. Tugiye kwinjira mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana, tugiye kugira ibihe byiza hamwe namwe kandi no kuri Imana ibahe imigisha. Reka nsabe umukozi w'Imana, Madame Asenge. Kadusenge. Mwami Imana turagushimye. Turagushimira umwanya mwiza udugejejemo. Turagushimira uburyo waturinze gushyika kuri aya masaha turagushima ko wagiye utwigaragariza mu buryo bwinshi twagiye tubona ineza yawe Imana turabigushimiye tugeze muri wa mwanya mwiza rero umwanya w'ijambo ryawe ni umwanya dukunda Mana turasabye kugira ngo uyu mwanya nyine utubere umwanya w'umugisha turaguhamagaye ngo uzubane natwe mbere na mbere ubanze udutunganye utwereze uyu murimo tukore dutunganijwe n'amaraso yawe Yesu kandi uzubane natwe abari uvuga abari usobanura ijambo ryawe twebwe tukubere ibikoresho nk'uko wadutoranije tukubere ibikoresho kandi wijimira Mana tuvuge tuvugishijwe nawe ntagire ibyo twongera iyo tugabanya ahubwo mwami abari wowe ukora twebwe duce bugufi icyubahiro cyose kibi cyawe ntabari twe mwami ahubwo izina ryawe ryo kigwa hejuru ngwino rero uvuge icyo ushaka kubwira ubwoko bwawe kandi imitima ya benshi ifashwe n'imitima yacu ifashwe Mana ijambo ryawe ritwungure kubera ko ntabwo rya rimanukira ubusa buri gihe haba hari impamvu ijambo ryawe rije haba hari icyo rije gukora ntabwo rimanukira ubusa reka rero ryaka kanya rigira icyo rikora mu mitima y'abantu Mana abantu bagira icyo bunguka ubugingo bwacu buhazwe nawe mwami kubera ko ijambo ryawe ni ibyo kurya by'ubugingo reka ubugingo bwacu bunguke urakoze rero tuguhaye umwanya wa mbere hano abari uvuga abari ukora twebwe tukubera ibikoresho n'ukuri hagaragare wowe twebwe ntitugaragare aho ubwiza bwawe bwo bugaragara byose tubisaje mu izina rya Yesu amen amen nakuze cyane gusenga amina okay tugeze mu mwanya w'ijambo ry'Imana tudatinze tugiye gusoma amagambo aboneka muri Yosuwa ibice bitanu umurongo wa 13 gukomeza hepfo kugeza ku murongo wa 10 cyo gusoma 15 tugiye gusoma muri Yosuwa ibice bitanu duheye ku murongo wa 13 tugeze ku murongo wa 15 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe waho haranditse ngo marayika abonekera Yosuwa Nuko Yosuwa yegereye Yeriko yubura amaso abona umuntu uhagaze amwerekeye afite inkota mu ntoki Yosuwa aramwegera aramubaza ati mbese uri uwo mu bacu cyangwa uwo mu babisha bacu aramusubiza ati oya ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba Yosuwa yikubita hasi yubamye aramuramya aramubaza ati mutware njyewe umugaragu wawe untegetse iki nuko umugaba w'ingabo z'Uwiteka abwira Yosuwa ati kweturi inkweto mu birenge byawe kuko ahagaze aha arahera Yosuwa abigenza cyo twakira ijambo ry'Imana amen urakoze cyane ni amagambo tugiye kuvugaho muri aka kanya umutwe w'aya magambo nawise ngo ubutabazi bwihuse tabazi bwihuse burya Imana yacu ibizi umuvuduko w'ubutabazi ugomba kubungana bitewe n'uko ikibazo kimeze hari biba byihutirwa hari n'ibindi bikemurwa Imana yitonze bitewe n'uko hashyira umwanya
niba arimo kwibaza ikibazo uko kimeze agiye kubona amaguru ahagaze imbere ye azamu yabona hari umugabo muremure muremure cyane kandi munini atabonyaza kandi uje wambaye igisirikare nawe ni inkota ubwo birumvikana niba yahereye ku kuko niba yari hasi yasaga nk'upfuka biri gusega cyangwa se arimo kwibaza agiye kubona amaguru manini ahagaze imbere ye niho ubwo yabanye kureba ku nkweto on ne va pas se faire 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 yagiye kubona abona umugabo ngo ahagaze kandi amwerekeye niba ntahagaze areba imisozi yo hakurya aho yagiye kubona abona umugabo ahagaze amwerekeye nubwo ko yari ahagaze amwitegeye noneho kandi si ukumwitegera gusa ngo arebye neza abona afite inkota mu ntoki tegereza umuntu ungana gutyo umuntu ureshya gutyo munini gutyo ufite inkota utaza havuye uri mu bibazo by'intambara ufite ubwoba bwo kurwana none haje niba ntihaje n'umusivili haje umusirikare uteye ubwoba avuga ati mbega ntene ko noneho ngo cyakora Yosuwa nawe n'umusirikare koko ngo aramwegera ari nkahage nayo kwirukanka ahubwo ahari ngo aramwegera ariko kumwegera nuko yabonaga atari agresifu yabonaga yamurebaga ijisho ryiza umuntu amina mureba ntabwo aje kunyica oya rwose babati umuntu nubwo ntasobanukiwe uko bigenze ariko uyu muntu ntabwo ari kundeba nabi ntabwo ari umwanzi wanjye amina uyu muntu kandi uburyo umuntu asenga Imana hari n'ukuntu Imana iguhishurira ibintu kuko aya magambo yavuze ahangaha ntabwo ari amagambo y'umuntu yabwoba ntabwo ari amagambo yavuzwe n'umuntu ufite ubwoba kuko ngo yaramwegereye hanyuma aramubaza ati mbese uri mu bacu cyangwa uri mu babisha ariko ntegereza uko yamubajije gutya uko ndi kubyumva siko yatekerezaga byanze bikunze kuko niba umuntu utegereza ko ari umuntu wabisha bawe ikintu cya mbere wakora si ukumwegera no gushaka kumubaza ibibazo ahubwo wakwiruka cyangwa se ukarwana ni bibiri bavuga uti ukayabangira ingata cyangwa se bavuga uti mbo ntabwo niruka nka reka turwane ariko yaramwegereye akamubaza nta bwoba yitonze akabanza ati mbese uri mu bacu cyangwa uri mu babisha bacu ni ijambo ryerekana ko muri we harimo icyizere ko ntacyo ari umutware noneho uwo mugabo munini cyane uri aho ngaho gutyo ngo yamusubiza ati oya ahubwo nje nonaha nonaha nabisubiye nonaha nabwiye ko umutwe w'ijambo ry'uwo munsi ni ubutabazi bwihuse uyu nawe aramubwira ati oya ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'uwiteka umugaba nje nonaha nje byihuse ndoherejwe cyangwa se mfashe icyemezo cyo kuza nonaha kuko marayika w'uwiteka ahangaha ku basoma bibiliya cyane marayika w'uwiteka ahangaha ni Yesu icyo gihe yitwaga kirisito cyangwa se ni Imana yari ije mu buryo bwa marayika w'uwiteka icyo gihe wabonaga marayika w'uwiteka kiriya gihe ni uwiteka ubwe wabaga yizi ariko uwiteka nk'uko tubizi nanone kugeza uyu munsi nta muntu urabona Imana buriya ni kirisito wari uje nk'umugaba w'ingabo z'ubwoko bwe cyane cyane ko nk'uko mubyibuka n'ubundi yaje ari igicu kibakingira izuba ku manywa hanyuma nijoro akaba igicu kibamurikira ahangaha aje nk'uburyo gukomeza Yosuwa nk'umugaba w'ingabo z'ubwoko bwe bw'imana nyine avuga ati ibigicu oya ahubwo reka ngende jyewe ubwanjye abanza abone ko ari kumwe n'ukomeye
icyarongo imana ikwereke gukomera kwayo icyarongo imana ize mu mbaraga zayo ubone ko ushyigikiwe n'imana ubone ko ushyigikiwe n'umugabo ukomeye ubone kuri uwo muri kumwe n'utabandi babandi bakurwanya ubone gukomera kw'imana bigutinyure biguhe gutinyuka biguhe imbaraga nyinshi ugamburimo uyu munsi amena iyo ubone muzo ko Yesu yaje iyoroheje igira umuntu muto ya mu buryo busanzwe bwa nyine inyuma yaho nyine yamaze kuvukira ku mwari Maria yaje ari umuntu usanzwe nta bikanganye agaragaje ariko ahangaha yaje ashaka kwerekana isura yuko umuntu uri kumwe na Yosuwa ameze yaje yerekana isura yo gukomera k'umuntu ugiye gutabara Yosuwa ntabwo Imana yaza kugutabara ikwereka ko ari fake cyakwereka ko ari inyandege nkeya Imana igomba kuza nyine nka mareka w'Uwiteka ikaza ikomeye icyama ngo abafite imitima itentegutse muri iki gihe Imana ibiyereke nk'uyu mareka w'Uwiteka muyibone uko yakabaye gukomera kwayo nguhagarikiwe n'ingwe aravoma mumenye ko muhagarikiwe n'Imana ikomeye mwe gutinya Imana yacuze ubwenge yiza nk'agasore gatoya Yosuwa ko atakoze umva nubwo aje kuntu abari ariko ndabana nawe Imana yaje ku buryo Yosuwa avuga ati umva ufite icyizere muri uyu muntu kuva mbwiye ko turi kumwe nta kibazo gifite cy'ingabo zirwanya nta kibazo cy'abanzi gifite nta kibazo cya Yeriko nkurikije uko mubonye Yeriko nta kikivuze ibyiringiro byose byahise bigaruka muri Yosuwa yavuga ati eh burya kumbe burya unshyigikiye ni uko ngana yo ateze uko na ubwe wenyine yarwana wenyine agatsinda nta n'abandi bamufashije Yosuwa yabonye ubutabazi buzanywe n'umuntu kuko w'umutabazi buzanywe n'umuntu ufite tayihagije n'inkota yirabya urumva ibigango Yosuwa yavuga ati mva kuva umuntu aje ari mu ruhande rwacu gutsinda ni ukwacu amina gutsinda ni ukwacu uwo muntu aramusubiza ati oya ahubwo nje nonaha nonaha nje byihuse hari impamvu nje n'ibyihuta nje nonaha kubera ko nabonye ikibazo cyawe kirihutirwa kubera ko nje nonaha kubera ko ingabo zikurwanya ni nyinshi nje nonaha kubera ko mbonye ufite akakuba nje nonaha ndabona abantu uyoboye nabo batagiye kukwibazaho bavuga ati umuyobozi wacu ko mbese yagiye hirya gato aho ntafite ikibazo nje nonaha kugira ngo uze gusubira babone ufite wahindutse nje nonaha kugira ngo numara kuvugana nanjye abo uyoboye baze kubona ko hari cyahindutse baze kubona Yosuwa mushyashya baze kubona umugabo w'ingabo mushyashya ari wowe wenyine baze kubona wakomeye baze kubona nta bwoba baze kubona ufite confidence baze kubona mbese wizeye insinzi baze kukubona nk'umuntu uzanye ibyiringiro muri bo amina amena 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 nje nonaha ahubwo ati oya ahubwo oya ahubwo oya ntabwo ndi umubisha wawe oya ndetse ntabwo uri mu bacu cyangwa uri mu babisha bacu oya ahubwo nje nonaha oya iyi oya ni ukuvuga ngo ibyo mu babisha bawe byo byibagirwe ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba Yesu ashimwe amina kubera ingabo z'Uwiteka umugaba amina Yosuwa ni umugaba w'ingabo za Isirayeli none haje undi nawe uvuga ko aje kubera umugaba ingabo z'Uwiteka noneho Yosuwa ngo yikubita hasi yubamye bene birakomeye yubamye inda amaguru igituza n'amazuru byose hasi mbese burya ni uko bimeze ati ahubwo reka nkwe byaba ati burya mbese uje kubera umugaba ingabo z'Uwiteka burya mbese uje muri iyo titire imeze gutyo mbese burya umuntu turi kuvugana burya si umuntu usanzwe yo nuko mbaza aho ryama ngo ahita yubama n'akananwa n'inda n'igituza n'amaguru n'amano byose yikubita hasi yubamye aramuramya aramubaza ati ese mutware noneho ibyo kuvuga ngo umuntu bari kumwe cyangwa umutware ibintu birahindutse
hari igihe Imana izakwereka uyivuga kwira. Yes. Ntabwo ari umuntu aho mutware we, ubuze mutware. Ngiyewe umugaragu wawe. Umugaragu wawe. Uvuga ari hehe ku butaka. Wenda agira ubuse mutware wanjye. Noneho ngiyewe umugaragu wawe. Noneho ntegetse iki? Ukarwana ariko hari igihe Imana izaza ubwayo aba ari ihangana n'ibikurwanya. Yego. Ngewe nje nonaha nje nk'umugaba w'ingabo z'Uwiteka. Ndiziye. Ndiziye nuvuga ngo mbese nk'akamubwiye ati mu by'ukuri ubuyobozi ubu ngubu ntugire ikibazo njye ubufite. Ubundi igihe uyoboye. Ntuhangayike. Ibyo ko banatsindwa ntubyibagirwa ko nigiye ugiye kurwana noneho sha. Ubundi njyewe ugiye kurwana ni njyewe. Nahageze. Njye nonaha njye byihuse hari impa nonaha bifite miningi ikomeye. Uvuga ngo hari ibyihutirwa. Hari agasuzuguro nshaka guca. Yes. Nonaha ndihuse njye nihuta kuko hari ibyo mbonye ntakwihanganira. Nsanze harimo urgence. Harimo emergency. Njye nihuta kuko hari impamvu. Ntabwo yamubwiye impamvu zose ariko yavuze ati aho bigeze nsanze ngomba kwizira. Yego. Kwizira ko iyo ariko ntabwo nayikurekera wowe wenyine. Nzi ko hari ibibazo byinshi. Nijye wiyizeye kugira ngo nkemure ikibazo burundu. Wowe igihe gatoya nkwereke. Nijye ujye kurwana. Je ne sais pas si tu es là. Njya mu Uwiteka ajya duha aya mahirwe mu rugendo turimo tujya mu ijuru ubwo yiyizire arwane intambara ubwo ku giti cye. Hari zatunaniye, hari zadutsinda bitugoye, hari zo turi gutinya, ariko icyaduha mu Uwiteka ajya aseruka nk'uko yaserutse kwa Yosuwa avuga ati nje nonaha ndiyiziye, nijye wiyiziye ngiye kuyirwana. Intambara yo gucamo uyu munsi sinyiza ku Uwiteka mu izina rya Yesu ndamwiza kugira ngo aza kurwanirire. Amina. Sinzi aho ugeze urwana ariko icyama ngo Uwiteka manuka avuga ati nje nonaha. Yes. Kubera kuba umugaba w'ingabo nje nonaha kurwana n'ibitero biguteye muri iki gihe nje nonaha nk'umurwanyi uvuye mu ijuru nje nk'imana igihugu ngiye kurwana urugamba n'urwanjye si urwawe. Yego. Va ku giti dore umuntu. Yego. Va ku giti dore umuntu ugendaje Uwiteka ndiyiziye. Mbese mutwara ati ngewe umugaragu wawe untegetse iki. Nk' akabazo nyine ariko akabazo yabajije karumvikana. Yosuwa avuga ati ese nagiyora umugaba w'ingabo mu by'ukuri igitekerezo Imana igize ni cyiza ije kwirwana ariko noneho se ngewe ngo ndakora iki. Hari umuntu avuga ati neza ko Imana noneho ifashe byose ariko Imana yereka ifate byose nta gihombo kirimo. Neza ni gutsindira abanzi bawe ikintu ushaka ni iki? Kuko nitsinda intsinzi iraba iya Yosuwa n'ubundi. Intsinzi ni iyawe. Imana nimara gutsinda avuga ati ngaho ndabirangije cyangwa Imana ngwize ivuga iti ndaje kandi ngiye kurwana kandi wenda birangije noneho komeza ibisigaye.
nuko mugaba w'ingabo zo witeka birayoso bati kwetura inkweto mu birenge byawe kuko ahagaze arahera yoso babigeza atyo aho noneho birasobanutse urumva rero yoso noneho birasobanutse abati burya kabisa noneho ibyo mugaba w'ingabo zo witeka nabyo mubiza ariko ubwo avuye ngumva no mu nkweto noneho turi kuvugana ndamumenye neza ndamumenye nahoze nibeshya namara yuko usanzwe Yo, Maraika, sang, where you go, is a Mikai. Look what you want to hear. Ubutabazi bwihuse buze ku kazi kawe ubutabazi bwihuse buze mu mubiri wawe ufite uburwayi ubutabazi bwihuse buze muri cya kibazo ufite ubutabazi bwihuse buze mu bibazo uri gucamo muri iyi minsi uwiteka bize marayika uwiteka aze abo mugabo w'ingabo mu bitero biri kukurwanya muri iyi minsi ariko nawe uvane mu iki kwetu ni nkweto zawe Imana icyubahiro cyabugufi ubarara ureke ubugaba bw'ingabo ubwo witeka ni kenshi twarwanya intambara rwose ntabwo ari icyaha Imana yagiye inadufasha ariko niba witeka yiziye vana inkweto uca bugufi hasi urugamba rube rw'uwiteka ubutabazi buraje ubutabazi bwihuse buraje mwene data nkwatureho kubutabaza uva mu ijuru bwihuse buza mu izina rya Yesu ubutabazi buva mu ijuru bwihuse buze mu rugo rwawe buzi wawe buze mu kazi kawe buze ahantu hose ahantu hose ukeneye ubutabazi bisabye ubutabazi bwihuse ko buza iwawe mwene data ukabona gutabarwa kuvuye mu ijuru kandi kwihuse ngo oya ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba Uwiteka aho umugaba mu bugingo bwawe amina Uwiteka aho umugaba mu buzima bwawe Uwiteka kurwana intambara zikomeye zoroheje Uwiteka kuneshereze kandi Uwiteka ze nonaha nonaha iyo hajemo nonaha hari ibyihutirwa ahari ijabarije mwene data hari ibyihutirwa ukeneye ku Mana Uwiteka je nonaha Uwiteka je nonaha kuba umugaba Uwiteka je byihuse ijambo rije gutya kugira ngo abafite abakeneye ubutabazi bwihuse buboneke ubutabazi bagiye bushaka kera kose ariko yenda ntibyihuza ko uyu mwanya Imana ivuze ko ije nonaha byihuse nonaha kugira ngo ikubere umugaba w'ingabo rwari ntambara zawe zose kandi kuneshereze Imana ishimwe ijambo ndarikunze ahari igihe umuntu ageramo ukabona birakomeye icyo gihe kandi umuntu ajya kigeramo ukabona ikibazo kibaye ingutu ukabona igisubizo kugirasa nkaho gikomeye ukabona ubushobozi bwawe burasa nkaho burangiye aho rero niho Imana iseruka hahandi imbaraga zacu zirangirira niho imbaraga z'Uwiteka zigaragarira iri jambo rero ndarikunze kuko Imana twiringiye igiseruka bikomeye Imana twiringiye igitabara ubona ko noneho byari bigeze aho ugiye gutsindwa ni Imana idatsindwa Imana ntitsindwa ni nayo mpamvu abayemeye bayikurikiye ntigeyemera ko dutsindwa hahandi ubona ko ugiye gutsindwa niho igaragarira Imana iguhumurije iri jambo narikunze cyane reka dusenge Imana Imana turagushimye ijambo ryawe ryiza ijambo ni ryiza iri jambo ni ryiza kuko ijambo rivuga gutabarwa ni ryiza kuko buri muntu akeneye gutabarwa Hari aho bigera ubutabazi bukaba ari ngombwa kandi noneho bwihutirwa hari aho bigera ukumva umuntu abuze icyo akora ahari ntuseruka wa mana we ndagushimye kuko waraserutse ku bwa Yosua ari imbere ya Yeriko imbere y'inkike z'amabuye kandi zikomeye kandi zirimo abantu bakomeye aha waraserutse mana warakoze aha rero bitwereke ko igihe cyose ujye useruka bikomeye y'ubwamba rukomeye warugiye kurangira Mana ushimwe kubwira ijambo riduhumurije tugeze mu minsi ikomeye iminsi y'ibibazo iminsi bikuta byishashije by'amabuye ariko aho ngaho ntuseruka wa mana we ndasenze kugira ngo umuntu wese ufite ikibazo kimukomereye wa mana we useruke nkuko wagaragaye imbere ya Yosua akakubona kandi akakumenya ukanamwihishura ukavuga ngo nakwetura inkweto mana useruke ku bantu bafite ibibazo bibaremereye bananiwe barushye Mana ubatabare
nkuko bavuze ngo nje nonaha iyi nonaha ifite ikivuze hari abantu bigiye gusohoraho nonaha nje nonaha nje nonaha mana gira hujya nonaha gira ukora nonaha urakoze mana urakoze urakoze kubwi ijambo ryawe ifatika urakoze kubwi ijambo ryawe risima urakoze kubwi ubutabazi uje ugaragaza kandi natwe dushubije amazi nyuma tugareba ibyo twanyuzemo haraho wagaragaye haraho waje bikuraho haraho waje urarwana uratsinda hari ibyo wakoze turabyibutse hari ibyo wakoze mana hari urugamba warwanye haraho byari birangiye haraho satani yari acukwinzobo ariko mana waraserutse turagushimye icyubahiro ni cyawe mana gira hujya none aho ukora ibitangaza mu buzima bwa bene data gira busanga none aho ubiyereke gira utabara wa mana we Yesu ukora imirimo n'ibitangaza erego uracyakora kandi uzakomeza ukore uri imana itagirambirwa gukora neza urakoze kubwa ijambo ryawe ryiza urakoze ko harabo utabaye urakoze ko harabo uneshereje urakoze ko harabo urinze urupfu urakoze ko harabo urakoze ko hari ibyo ukoze urakoze ko hari ibyo ugiye gukora kandi bikagaragara icyubahiro kibi cyawe turagushimye tubikuye ku mutima tugushimye ijambo ryawe ryiza no gukomeza uhabwa icyubahiro ibihe bidashira inkweto zikomeze kweturwa imbere yawe abo amahore wubama imbere yawe ukura bikwiriye igihe cyose icyubahiro n'icyawe igihe cyose ntabwo uzakiraka ngo ugihe undi icyubahiro n'icyawe mana icyubahiro n'icyawe mana icyubahiro n'icyawe ibihe bidashira urakoze rero kutugiriye neza urakoze kuduhaye ijambo ryiza riratwubatse ubugingo bwacu kandi ikomeze ibyubake benshi n'ukuri n'ukuri ku isi hose mana abazaryumva bazaribona bazafashwe n'iri jambo kandi bazakira ubutabazi byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen imana ibahe imigisha bene data mu izina rya Yesu amen amen amen.